nongeye kubaha ikaze mwese mudahima kuri cya makuru ndetse n'ibiganiro bya ingenzi online. Igihe nk'ibisanzwe ku murongo hano cyangwa se muri studio za ingenzi online, ndi Emmanuel Rafael, nkaba ngiye kugibagezaho amakuru akomeye cyane azindutse havugwa cyangwa se akomoka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Gusa kugeza akajya sindi ngiye n'ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye uhereriye yo ku murongo wa telefone mu rwego kugira ngo hatugeze ko bimwe mu bizindutse bivugirwa hariya muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Icyo nakubwira cyo rero nuko utagomba kuva cyangwa se kujya kureba ingenzi online, kuko tuba tugufitiye ibiganiro ndetse n'abatumirwa bagiye batandukanye ndetse n'umusesenguzi bukomeye cyane. Mwaramutse neza bwana umunyamakuru. Bwana umunyamakuru, mwaramutse neza. Mwaramutse mute. Makuru ki mwaramukanye? Natwe turashima Imana. None kugeza aka kanya hari amakuru ari kugenda akuturuka aho ngaho, ndagira tuganire kuri ibi bikurikira. Mu ijoro ryakeye M23 yaragiye hanuye indege ya Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC, ndetse haba imirwano ikaze cyane byanaje gutuma hagwamo abasirikare bageze kuri 21 ba FARDC. M23 yagerageje kwimana imirambo ya FARDC ku rugamba rwari rubahanganishije, ndetse ikindi nuko ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko muri Kongo ari gutegurwa igisa nka coup d'etat, ndetse bikanavugwa ko muba bari bifitemo uruhare runini haba harimo uyu mugabo ukoneye inanga ndetse no Moyizi ikatumbica ko, ndetse ukarinyana biragaragara ko harimo ubufatanye bukomeye cyane bwa Joseph Kabila ndetse na Antoine Felix Tshisekedi cyirumo, nkuko Joseph Kabila yabigaragaje ubwo yazaga ku kongreta uyu mugabo Antoine Felix Tshisekedi cyirumo ko yatsinze amatora y'umukuru w'igihugu. Ibi byose rero tugiye kubiva imuzi ndetse n'imuzingo. Gusa natangira nkubaza, ese ibyaraye bigenze bite umirwano ikaze cyane yabereye ikibumba yahuje umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Leta ya Kongo? Nimirwano yatangiye ku munsi w'ejo amasaha y'isaa 10 niba ntibeshye, bikavugwa ko yaba yarangiye isaa 3 n'igice za nimugoroba. Waduha amakuru ku bijyanye n'ibyo nkubajije? Imirwano n'ubundi yasize harimo aba FARDC batakaje ubuzima ari benshi. Yego. Bivuga ko ari 21 abasirikare ba FARDC, ndetse binavugwa ko hari abasirikare ba FARDC bagerageje kuza gutwara abo baguye ku rugamba babo, ariko M23 ibabere bamba yababitwa. Rero niko gukozanyaho cyangwa gukosora intambara yatangiye mu masaha 12 n'igice kuzamura, ariko iza kuba yageze mu masaha 3. Niki cyatumye iba mu gihe gito kandi ikagira ubukana bwinshi ku buryo M23 binavuga ko ishobora kuba yahakoreye ibisa nk'aho yiyerekanye mu yindi sura nshya cyangwa se mu ishusho nshyashya? Wowe nk'umusesenguzi cyangwa se nk'umunyamakuru ubibona ute? Ni ukubera iki intambara iri kuba mu gihe gito, imirwano ikaba muri iyi minsi ikaba mu gihe gito, ariko M23 ikerekana itandukaniro n'iryo twari dusanzwe tuyiziho? Ubwo navuga M23 ya 2023 itandukanye n'iyi ngiyi ya 2024 turi kubona. Rero itandukanye cyane, kuko yenge ifite igikoresho yaje yiyubatse ku buryo bukomeye cyane. Ntago wavuga ko yaje gutangiza imirwano bwa kabiri ari uko idafite igikoresho gihagije, kuko abayirukanye nibo bagaragarira bisi ikomagwa yiteguye ku buryo igomba nabo kubazengereza. Mwarabonye ko ifite igikoresho gihagije, igikoresho kirimo intwaro ya defense system zirinda ikirere, ibintu bisanzwe bitamenyerewe ku mutwe w'inyeshyamba. Ntungaje cyane kubona nk'umutwe wa M23 ufite ibyo bikoresho byose. Ibyo rero nibyo bibaha ubushobozi, kuko buriza kurunga icyatumye n'ubundi mirwano inaba urebye n'ubwoba bwa FARDC n'ubundi yari ifite bw'uko M23 ishobora kuwinjirana mu gihe bari mu myiteguro, kuko Sadeke na FARDC n'ingabo z'Abarundi bari mu myiteguro ikomeye cyane, bari mu myitozo, bari kwiga ikibuga cyose, ariko kugeza ngo bamaze gukiga igisigaye ni uko batangiza imirwano. Nari nabikubwiye ko ejo n'ubundi hashobora kuba imirwano, kuko barebanaga ahingwe ku buryo bukomeye cyane, babaga bari no kurebana nabi ku buryo bukomeye cyane, ukabona ko uruhande rwose rufite umujinya n'urundi. Byagaragaza ko n'ubundi hashobora kuba imirwano, ni nako n'ubungubu bimeze. Hari ibice bimwe na bimwe biri kuberamo imirwano mito, ariko ibindi bikaba bitari kuberamo imirwano, ariko ahandi hatari kuberamo imirwano bari kurebana nabi ku buryo bukomeye cyane. Ku munsi w'ejo hari hatangajwe amakuru gusa aza kunyomozwa n'uyu generali Sultani Makenga, byavugwaga ko witwa Colonel Nanga ayoboye Alliance FV Congo ashobora kuba yamukuye ku ipeti rya Brigadier Generali akamugira Lieutenant Generali. None uyu yabihakanye, se bihaba ntihabatangiye kugenda hatangazwa amakuru
mu bice bibiri bitandukanye, se ntibyaba bigiye gutuma iyi M23 yongera gucikamo ibice nk'uko byagenze 2012 na 2013 bikaza gutuma itsindwa na SADC. Iyi Alliance FV Congo ntago yabigiye kujijisha M23 bikaza kurangira M23 yibagiwe ibyayijyanye hano mu Congo cyangwa se ibyatumye ivuka kugira ngo ihagarare cyangwa se irwanirire uburenganzira bwa Kongomani bagiye bamburwa ijambo ndetse ni n'agaciro mu gihugu cyabo ndetse bakitwa amazina harimo bagenda buyita abahutu abatutsi ndetse abanyamurenge yewe bakanabavuga ko ari n'abanyarwanda. Ibi ngibi byaba bigiye gutuma iyi Alliance FV Congo igiye gutuma M23 yirara ikamera nk'aho yafashe igihugu cyangwa se yafashe aho yifuza cyangwa se yageze ku byo yifuza bityo bigatuma M23 isubizwa inyuma ndetse ikanatsindwa na SADC. Subwa mbere SADC yabikoze n'ubundi yabikoze mu mwaka wa 2012 na 2013. None kuki ibyo Koneyi Nanga atangaza uyu makenga bihakana ese byaba atari Koneyi Nanga bitangaje byaba byaragenze bite kugira ngo iriya nkuru imeze kuriya isohoke? Juna kugira nuko General Sultani Makenga ndetse n'abayobozi ba M23 barimo ba Bilitara Bisimwa bafite ubwenge bukomeye cyane, bafite ubwenge ntago abagabo wabamenyera gutyo bisanzwe. Cyatumye bihuza n'uyu mutwe wa AFC Koneyi Nanga ni ukubera ko n'undi babona ko bahuza umugambi na rero ko M23 ubu ngubu ifite abayobozi bafite ubushobozi bwo gutekereza kure ibyo byose barabimenye ibyabayeho binacu barabizi ntabwo iryo kosa bakongera kubisubiramo nabo barabyihugiye. Iyo bakora byose muri aba babiri baba babizi impamvu yabyo tuzayibona ku mpera n'ubundi y'urugamba rero ngo se ninde watsinze byagenze bite ubwo tuzamenya ko ibyo bavugaga ari M23 yabeshyaga cyangwa se yibeshyaga cyangwa se n'abandi byo batangaza ngo AFC yabigiye gushuka uyu mutwe M23 ahubwo ushobora no gusanga ibubereye ipfundo rikomeye cyane bakabashyigikira nabo bakaba bahereka uyu Tshisekedi kuko uyu Koneyi Nanga nawe icyo ashaka ni uguhirika Tshisekedi M23 icyo ishaka ni ukugarura amahoro muri ubu burasirazuba bwa Congo. Urumva intego yabo umwanzi ni umwe niyo baba bo ubwabo badahuza ariko irabizi iyo umuntu muhuje umwanzi niyo mwaba muri abanzi mutaba mu ishuri n'ubundi biriya bikomeje kugenda bitangazwa ntabwo ari ukwivuguruzanya baba babizi bose baba babiganiyeho ntabwo bamenye tatitike baba bari gukina na tekinike bafite kugira ngo ibyo burari wenda ingabo za FARDC zigire ngo harimo kuba akantu wenda bagiye kwisubiranamo gishobora gusanga ari indi politiki nayo y'iyo byo kubateka imitwe ku buryo batapfa kumenya ibyo ari byo barimo bakagira ngo ubwabo bari gushwana bakaza baje kubagaho ibitero bagatereka tubafatirane aho ugasanga babiyubatse kurushaho babiteguye n'ubundi mu magambo bari batangaza ibintu bigiye bitandukanye kuko intambara ntabwo irwanwa n'amagambo cyangwa se ngo amatangazo yasohotse niba bavuze ngo amatangazo yasohotse ngo ubungubu bagomba kumwica ntabwo ariko icyo gihe bita bikorwa kuko intambara yo igira ibyayo irarwanwa ntabwo ivugwa. None kugeza aka kanya kuva ingabo za SADC zagera muri iharanira demokarasi ya Congo twakomeje kugenda tubona M23 mu birindiro byayo cyangwa se hari amakuru yaturukayo agaragaza ko iyi M23 yahinduye sisiteme isigaye icukura indake zipfutse, ubwo navuga indake z'imyobo, mbere yakoreraga mu ndake zisa nk'izirangaye hejuru byanatumaga cyatse byoroheraga indege zasukuye ndetse n'akajugujugu z'intambara kubarasaho. Ase ni ukubera iki kuva iyi SADC yaza M23 irimo iracukura indake zinjira mu misozi ubona ari iyi sisiteme nshyashya cyangwa se ni mu buryo bwo kwirinda ibitero by'indege? Ni mu buryo bwo kwirinda ibitero by'indege kuko n'ubundi rero ziri indake zisanzwe zigira ntabwo ari nshyashya, indake ze zirasanzwe. Wenda ngira ngo nakurekure ndagira nkubaze bimwe mu bibazo bikomeye nka bitatu. Ese indege ya helikopteri ya FARDC yarayirashwe, biravugwa ko mu bayirashe haba harimo n'uruhare rwa uyu mugabo General Sultani Makenga. Uyu mugabo byagiye bigaragara ko ashobora kuba afite ubumenyi mu bijyanye no kurasa indege z'intambara. Ese niwe uzirasira cyangwa haba hari ubundi buhanga bukoreshwa kugira ngo zino ndege za FARDC ziraswe? Kugira ngo uzamenye uwazirashe nabyo ni ibintu bigoranye. Gusa bivugwa ko ari General Sultani Makenga ariko ntawe wapfa kubyemeza kuko nawe ujya upfa kumubona ku rugamba rero ni umugabo kuko waba umutwe wa M23 ntabwo ubwo urumva agiye ku rugamba akarasa byagenda bite kuri FARDC ni nk'aho yaba itsinze yaba ari intsinzi ikomeye cyane kuri FARDC. Uyu nguyu
kugira uzamenye ngo ni we wayirase uretse kwemera ibyatangajwe n'ubundi ntabwo nta wapfa kubimenya gusa bivugwa ko ari we urasize indege ndetse n'amakuru arumbajeho ko ari indege nabaje mugenzi wanjye wabereye muri ibyo bice yambwira ko iyo ndege ishobora kuba yarashwe ariko bitari cyane ashobora kuba barashaho n'amasasa atatu ariko indege ntinagere hasi kuko yakomeje urugendo rwayo none ni ukubera iki igitswe cya FARDC gifite ibikoresho bihagije yewe n'abasirikare bahawe imyitozo ariko nyuma y'agahenge Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zasabye buri mpande zombi yaba M23 yaba n'igitswe cya Leta ya Congo FARDC nyuma y'ako gahenge kuko turi kubona FARDC iza ku rugamba ariyo iteye bikarangira tubona isa nk'itunguwe kandi yasaga nk'aho yiteguye guhangana n'umutwe wa M23 ese yaba ari M23 yihinduye yaba ari M23 ifite izindi mbaraga yaba ari M23 wa yamaze kumenya uburyo FARDC irwanamo cyangwa yaba ari FARDC yamaze gucika intege ibyo ni ibisanzwe none ntabwo bigera bayiga bayitera ngo basubire mu mahoro basubire y'amahoro cyangwa se bakoresheje indege ipfa kubakundiramo gake ariko nabwo baratakaza nabo kandi nkubwira ko izi ndege zidakoreshwa n'aba FARDC izi ndege zisigaye zikoreshwa n'abacanshi b'abagina gurupe nibo bazi ko zirashisha ku buryo buhambaye yego uzarebe iyo barashije ziriya ndege basize inyuma umutwe w'umuventura ntabwo byabura uduce tumwe bagenda badusubiza inyuma ariko nanone kihagararaho bitewe n'uko izo ndege zitaba ari nyinshi nimugoroba twabibonye nibyo koko indege zagerageje kurasa ariko biza kuranya n'ubundi M23 ibasubije inyuma ndetse inarasana bikomeye cyane na FARDC biza no gutuma hari abamwe mu basirikare ba FARDC bahagwa ndetse bagenza babuzwa kuza kubatabara cyatsi ko haramforo ikibazo cyanyuma kugira ngo mbe nkuretse ndabona amasaha arimo arihuta cyane ni kubera iki Joseph Kabila ari kugaragaza ko ari ku ruhande rw'uyu mugabo Antoine Felix Tshisekedi cy'irombo nyamara mu gihe amatora bagaragaza ko uyu mugabo yaba arimo ararenga ku mabwiriza ndetse n'ibiranga amatora abaye mu mucyo Joseph Kabila we ntabwo wamenya ibyo ari gushaka ariko iriya miteganike ntabwo wamenya iriya politiki ari gukina ntabwo ntawamenya ibyo ari byo ariko ntabwo navuga ko amushyigikiye byo kumushyigikira indani mu mutima kuko uriya Joseph Kabila twagiye tubona bari kwiyamamaza we na Moise Katumbi wabonaga ko ashyigikiye Moise Katumbi none ni gute atangiye gushyigikira Tshisekedi ngo nuko atsinze amatora nyine yabonye nta yindi gahunda apfa kumukongera ariko bwana Tshisekedi ari umuntu ufite ubwenge buhambaye yaba abizi neza ko Joseph Kabila nta kintu buriya ni uburyarya nyinshi inyuma ntabwo yabimugaragariza ariko ndetse kumukongera nta bindi urebye ntabwo we indani mu mutima we abyishimiye yego murakoze cyane bwana munyamakuru ku makuru muzindutse muduha reka tuzebe ko twageza ku bavandimwe bayakurikiye banategereje ari benshi kandi Imana ikomeze ibarinde namwe murakoze cyane namwe murakoze.